Ibyiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV. Umwanya w'ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi uyu munsi turi mu karere ka Musanze, aho tuganira n'abahinzi batandukanye bahinga ibirayi nk'igihingwa cyiganje muri aka gace. N'icyakorwa kugira ngo ubuhinzi bwabo bubashe kubateza imbere. Akarere ka Musanze ni kamwe mu tugize igihugu cy'u Rwanda ubusanzwe gahingwamo ibirayi, aho usanga abahinzi hafi ya bose bafite ibirayi mu mirima yabo, ndetse wajya n'umungu ugasanga ari kimwe mu biribwa byiganje mu mirire yabo. Ni akarere kari mu tugemurira utundi mu gihugu hose tutabasha guhinga ibirayi ku bwinshi. Ibiciro byaho biba biri no hasi ugereranije n'ahandi henshi mu gihugu hose, cyane cyane nko mu mujyi wa Kigali, mu murenge wa Kinigi, mu karere ka Musanze. Mu majyaruguru y'u Rwanda turaganira n'abahinzi mu gihe cyo gutangira gusarura ibirayi. Uyu muhinzi aravuga ko ibirayi byarumbye kuri ubu. Arasobanura uburyo ahinga ibirayi, ariko ngo bagura ifumbire hejuru, imbuto nayo bakayigura hejuru, basarura bakagurisha make. Ibintu bavuga ko bibashyira mu gihombo nk'abahinzi, dore ko ngo hari n'igihe bagura imbuto ku mafaranga 500 kandi ibirayi byeze bakaba babigurisha ku mafaranga 150 yonyine. Nitwa Mukeshimana Vesiti, ndi umuhinzi w'ibirayi uhereye mu mwaka wa 2002 mpinga ibirayi mu buryo bushoboka bwose. Mu iki gihe umusaruro wagiye uraba mukeya, akenshi nta birayi binini twagiye tubona binini bihagije. N'ibihe byabaye bibi umusaruro washize, cyakoze uyu wa wihanganyemo gake n'ubwo amafaranga ari kuba make, wihanganyemo gake hari igihe umuntu yajanaga nk'agapaniye mu gikebo ugasanga arakirangije. Ariko ubu ho umuntu ari gukura nk'igice bagakuramo nk'imifuka 5. Mfata abakozi ngahinga nkabahemba umunsi 1000, ku munsi nkabahemba 1000, ariko uburyo dukoresha ibirayi ni uburyo tububona tubishemo. Umuntu afata imborera agashiramo akayigura amafaranga, n'imbuto y'ibirayi umuntu akayigura hanyuma byakwera, imbuto y'ibirayi umuntu akayigura ikiro bunoni 500, byaje kwera umuntu akagurisha ku 150, ugasanga ibyo ari ibihombo umuntu afite bigura makeya cyane, ugasanga twahendwe twaguyemo ngo twashoyemo tukagatamo. Ubwo ngubwo natwe mwatworohereza tukareba ko imbuto y'ibirayi yaje iramanuka tukabona umusaruro uhagije. Iyi twayiguze 150, ariko ubu ngubu nonaha ngaha igeze kuri 500. Uyu muhinzi avuga ko hari icyo ibirayi bimumariye mu buzima bwe bwa buri munsi, n'ubwo ngo muri iki gihe atabona umusaruro yifuza, ngo ntiyagira ikibazo mu rugo ngo agire icyo akenera akibure kandi yahinze ibirayi. Abana ngo bararya bakavuzwa kandi bakiga biturutse ku guhinga ibirayi. Bimaze kukengezaho, ariko iyo bifite amafaranga bigira icyo bikugezaho, ariko iyo nk'ubu ngubu turi guhinga twashyiramo ifumbire, n'imbuto washizemo ntubashe kuyikuramo kubera ko kurumba n'amafaranga menshi imbuto iba yaguzwe. Iyo ubihinze ntabwo uburamo ibyo kurya bihagije. Iyo byeze nk'igikebo ni ugukuramo nka toni. Biramfasha kuko mu buryo bwose umuntu ashobora kubona mituweli atarushe, akarihira n'abana ku ishuri. Mbese ikibazo dufite cyane nta n'icy'imbuto ihenze, naho ubusanzwe ibyo umuntu yashoraga yabibonaga.
Nyamara iyi mbuto aba baturage bavuga ko bagura kandi inabahenze nk'uko babivuga, hari abayitunganyiriza bakabika ibirayi bikazamira bakabihinga, ariko ngo biraguye kuko ushobora kubibika bikazatinda kumera bikaba byatuma ubirya, bityo ukaba wabura imbuto. Bahita muri ro kujya kuyigura ku isoko batitaye ku ibahenda, yaba imbuto, yaba ifumbire y'imborera, yaba na mvaruganda bateza. Aba bahinzi ngo zose barazigura. Aho byakunda kubera ko umuntu abisaruye kenshi hari ubwo bitinda kumera n'umuntu akaba arabyiririye. Ubundi icatworohera iyo wabonye imbuto y'ibirayi nta mpamvu utayihunika, nuko kuyibona buno biruhije. Tekereza kubura hinga nawe igikebo ugatanga ku kiro 500 kugira ngo ubone imifuka 10 na amafaranga menshi cyane, kuyabona biraruhije. Naho wafatirije ku mbuto wahunika ukizigamira, nta kindi gihe wazongera guhaha imbuto yo gutera. Duca imyobo tugateza imborera, tugashaka na NPK tugashiramo, turayigura mu masoko. Turahenze ikiro ni 550. Turayibona iyo witeguye guhinga, ni ukuvuga ngo byose uba wabyiteguye ukabishaka. Uyu muhinzi arakangurira abantu bose guhinga ibirayi kuko bigeze neza ngo nta kibazo ugira, dore ko ngo babasha no kubirya mu gihe gisaga ukwezi iyo babibitse neza. Gusa we ntahamya ko kubijyana ku makusanyirizo yabyo byaba bimufitiye umumaro, ngo kuko ahabwa amafaranga atifuzaga kubona mu gihe yaba yabyigereje ku isoko. Ndabashobora kubakangurira kuko iyo uhinze ibirayi urarya nta kibazo mu rugo ufite, ukabona icyo kurya utarushe n'abana bakabona icyo kurya. Urahunika n'ukwezi kugashira ukibirya, kuko guhora uhaha ntabwo ari byiza. Byo kugurisha n'amakosanyirizo turakura bakaza kubitwara bakabijana. Aho bitandukaniye usanga igiciro baguhaye atari nk'icyo ku isoko bagwa, nimba baguhereye ku 160 ugasanga mu isoko babe baraguhera ku 8 ugasanga kenshi ubashije nko kugwa. N'abakuze si wewe uba wabashizemo, ni nabo kubyikorera babishikira ku muhanda gusa bakagenda. Uyu muhinzi avuga ko bafite ubwoba ko n'umusaruro utaha ushobora kuzabahombera nk'uko babivuga, ariko ngo ntibareka guhinga kuko bapfa kubishora mu butaka bagategereza ko Imana ibyeza. Nyamara ariko agaruka ku giciro bahabwa kuri kilogarama imwe y'ibirayi byeze, Mugeshimana Vestine umuhinzi w'ibirayi mu murenge wa Kinigihe mu karere ka Musanze yongera gushimangira ko igiciro kiri hasi ugeranyije n'ayo babashoyemo. Urawufite kuko n'imbuto tuzashiramo ntayo tuzabasha kubona. Ubundi iyo ukoze ikintu ntikigire intuzi intego, ntabwo ureka guhinga kuko n'indi bigutegereje kugira ngo uzarye. Unarakomeza kugerageza warumbya utarumbya, nuko icyo Imana iguhaye ugakakira icyo ngicyo. Ufata abakozi ugashira mu murimo. Hari igihe ufata abakozi nk'icumi ukabashira mu bikebo bibiri, buri muntu ukamuhemba nk'inoti y'igihumbi. Noneho waje gukura n'ifumbire waguze, wenda idayihatso y'ifumbire tuvuge wayigura nk'ibihumbi 30. Waje gukura ugakuramo agatageze ku gikorwa washoyemo, ku mbuto wagiye urashoramo, ugasanga dufite igihombo bihagije. Munyembaraga Ivi nawe ni umuhinzi w'ibirayi uvuga ko we abimazemo igihe avuga ko ari gito kitageze ku myaka 3, mbese ngo ari kubyiga, ariko arahita avuga ko ngo bakwiriye kunganirwa. Tuganira aravuga ko ifumbire kuri yo ngo ihenze, ndetse ngo n'imbuto y'ibirayi igahenda, ngo bisaba rero igishuro gihagije. Avuga ko nta musaruro uhagije bazabona bitewe kandi nanone n'indwara ngo zadutse muri ubu buhinzi bw'ibirayi. Nitwa Munyembaraga Ive, kandi umuhinzi w'ibirayi ari kuri kubyiga. Mu gihe cy'imyaka nk'ebyiri n'igice, ubwo ntondabona ingufu zo kubiko zo kuba nahinga bifatika. Kaba rero nagira icyo nasaba ko hari inkunga ibonetse yatugwa mu ntege, tukabona ubushobozi bwo guhinga bijyanye n'igihe.
amikora bari makeya kubijanye n'amafumbire nto tuyabona neza kubera asa nk'amafumbire ahenda imbuto y'ibirayi akagura amafaranga 500 ku kiro gore ko umuhinze kubona amafaranga abateye nka hegitari bikaba ari amafaranga bisaba urushoro rugufatika ubu byaranze kubera ifumbire yabayemo nkeya hazamo n'indwara yajunjamo n'indi ndwara y'urunyo yajemo ariko imiti yabonetse isa nk'akerewe nta kindi kibimariye oya ntaho ibirayi byasubije umuntu inyuma tu usanzwe nangaho ibirayi nicyo muhinga kinini cyane nibyo bintu bisa nk'ibihingwa cyane kuko kenaho umuntu ashobora kumara nk'imyaka irenze eshatu uyu muhinzi aravuga ko ibirayi bishobora kugira icyo bikugezaho rwose agendeye ku bagiye babihinga kuva kera bakaba bariteje imbere ibi rero nabo ngo babigeraho ariko baguze imbuto ku giciro cyo hasi bakagurisha bataguyemo kandi ntibanahure n'indwara zikunda kubaho zikibasira ibirayi uyu muhinzi avuga ko mu mwaka ushize hari namwe mu mafumbire yahombeje abahinzi avuga ko udakoresheje ifumbire ntacyo wasarura gusa n'imborera barayigura kandi nayo ngo ikabahenda avuga ko ngo bose atari ko boroye ngo babi babona ifumbire mu buryo bworoshye ariyo mpamvu nayo bayigura bishaka kugutunga bikagira naho bikugeza nko mu bijanye no kugura indi sambu ku musaruro uba waravuyemo warungutse bo ikindi cyakora ukaba waguramo nk'itungo rigufiya cyangwa ukaba waguramo n'inka iyo ibihe byagiye neza ibirayi bitarajemo uburwayi ubona nta kintu bibatwaye ari abantu bose bari kwigira iterambere ko kugenda buhoro buhoro ari ukuvuga ngo imbuto tuyibonye ku giciro gikeya ibirayi bikagurwa ku giciro bakurikije amafaranga umuntu aba yaraguriyeho ku mbuto kuzamura umuntu byamuzamura mu gihe cya vuba ubundi ibirayi hatari hatangira kuzindwa zajunjama n'indwara z'urunyo umuntu ahingaga ahantu hafite 50 kuri 40 akavanamo toni enye ariko ubu ngubu ntabwo bigishoboka ntabwo umuntu akirenza toni ebyiri ari umuhinzi ufite ingufu zishoboka yakoresheje ubutaka rero buri kugenda si ari imyunyi igenda iba nkeya hari nje niko nabivuga n'ubushobozi bw'amafumbire bukaba buke kuko hari ifumbire abantu bateza iba yarakomanzwe hanze ugasanga yabaye nk'iteye uburwayi mu birayi ni nayo hari amafumbire amwe yagiye arahombya abantu bayatejeje garaje gari mu burwayi ugasanga ikazi kabi igahita ibyo isa nk'ibirabije bikasa nk'ibyuma ibyo mwura mwaka washize iyo mfumbire yigeze ibaho ariko yageze aho iyo fumbire basa nk'aho bayihagaritse ubundi fumbire iri kuboneka ubukoresha imvaruganda nta mborera nta kintu wasarura imborera ntabwo iboneka kuko ntabwo buri munyarwanda buri muhinzi wese afite inka cyangwa ano matungo magufi nk'intama cyangwa ihene ntabwo buri muntu wese agize ati ariko afite ubushobozi bwo kuba yifitiwe mu rugo ifumbire umuntu arayigura tuvuga wenda nk'iriya dayihatsu y'ifumbire igura amafaranga 30,000 ubwo nk'ahantu hafite 50 kuri 40 hajamo amadayihatsu 2,560 ubwo noneho washyiraho ifumbire wenda ugenekereje ari nk'imbuto itubutse igikebo cyajemo ibiro bingahe ibiro 400 ibiro 400 rero ku kiro amafaranga 500 urumva n'ibihumbi urukumva uko amafaranga ari kuzamuka washyiraho iyo fumbire ugashyiraho abakozi ugashyiraho n'ipeku ubihagaze 26 ugashyiraho abakozi ugashyiraho imiti ubwo rero ugasanga guhinga bisa nk'aho bitakera neza tu wanyine iyo ibihe bigiye neza hari igihe ushobora gusanga wenda warashoye nk'ibihumbi 500 ugasanga ubonyemo nk'1,000 mu gihe cy'amezi 3 ariko ntabwo ubutaka bucera neza ugakuramo nk'600,652 uyu muhinzi nawe ahamya ko kuzamuka kw'igiciro cy'imbuto ari imwe mu mpamvu zikomeye zituma batabona umusaruro mwiza impamvu yo kutibikira imbuto uyu we abihuza n'uko ngo bitoroshye ko umuntu asubiza mu murima imbuto yasaruyemo ngo ntiba icyongeye kuhera bityo bikaba byasaba kujya kuyishaka ahandi nko mu gihugu cya Uganda mu gihe babuze aho bakura itararambirwa ubutaka bahingamo bavuga ko bitoroshye kubona abatubuzi ngo kuko bafite bake cyane mu mirenge
Inyungu y'urebyo usanga ntawe kuko ifu ibirayi by'imbuto ibirayi by'imbuto nibyo byazamutse bituma kunguka kumuhinzi bidashoboka. Kubyihunikira nyine ibirayi inaho kontu hateye ibirayi biheze inshuro ya mbere bikaheriya kabiri. Ntabwo wakongera kubimeza ngo bizahere biba nk'ibicuye igihe mwa ako gace. Ubwo ni ukongera guhinga bakomanze indi mbuto ivuye ahandi hantu mu bundi butaka butari bwo mwa ako gace. Hano mu bijyanye no gutubura ntabwo si abantu basa nk'aho babikora ntabwo babikora neza nta bushobozi nabo navuga bafite. None siko ushobora gusanga nk'abatubuze wenda nk'abantu batubura imbuto ugasanga wenda nko mu murenge harimo abantu babiri nanga umwe yagaburira umurenge ku bijyanye n'imbuto. Hari nka biriya bigo byaduhaga imbuto bya rabu ubu nta n'ikirayi na kimwe wabonamo ubu nabonye warahagurishije ibisinde bari kuhahinga kuhasesa ibireti. Ubwo nyine icyo kigo niba carahombye ntabwo namenya imbuto nta mbuto wabonamo. Ni ukuja kuri gukura Uganda niyo imbuto iri kuvayo kwera. Gura transport yose unagere n'ikiro kiri guhagaraza 500 n'imigereka. Ayo 500 ni ukubigura wenda n'abantu byeze inaha nk'inshuro ya mbere. Gusa Munyembaraga Yves yemeza ko ibirayi ubusanzwe cyari igihingwa cyo muri aka gace kandi bikahera. Gusa kuri we ngo birashoboka ko hari abazagiraho bakaba bareka kubihinga niba igiciro ku musaruro gikomeje kuba hasi kandi bo baguze imbuto hejuru. We yifuza ko hakwiriye gukorwa ubushakashatsi hakabonwa ifumbire iboneye. Nawe ntahamya ko amakusanyirizo y'ibirayi ashobora kugira icyo abamarira kubirebana n'igiciro ubu nk'abahinzi bifuza. Avuga ko byagakwiriye kuba byiza nibura aya makusanyirizo abafashije no kubona imbuto. Ntiyemera ko buri gihe kuri bose habagaho kukesha ibirayi ahubwo ngo hari ubwo byabafashaga bagakemura ibyo bakeneye na mbere y'uko byera. Ibirayi kwera mu bice birera ariko washizemo iyo fumbire y'imborera n'imvaruganda. Ariko ku bijyanye no guhenda kw'imbuto y'ibirayi bishobora gutuma abantu benshi babireka kubwo kubona ayo mafaranga niba yashobora batazigera bayakuramo ku iki giciro nta gihe kizamuka ngo kirenge amafaranga ngahe 210 ntabwo kirenganye. Urumva ntiwagura ikiro kimwe ku mafaranga 500 wenda ukakigura ku soko kugera ku murima kikaba cinjijemo wenda amafaranga 10. Ubwo none washiraho kukigurisha bakagwa ku 100 ubukene igihe bari kubigura ku 180 umweru ku 160 165. Ubwo urumva ntiwagura ibirayi bya 500 ngo bigurishe ku 180 ngo uzaramure ntibitabaho. Ikiro ubundi ari ukuvuga ngo byeze neza ikiro ceze neza wagikuramo ikiro ubundi kigomba kwera ibiro 10 ari ukuvuga ngo byeze neza bitageze bipfa. Ikintu twe twakwifuza ni ukuba bakora nk'ubushakashatsi ku bijyanye n'ubutaka bakareba amafumbire byakorana. Ibyo bintu bisa nk'aho byazamura umuhinzi. Amafumbire ntabwo akigenda neza. Ibirayi biragurishwa ariko iyo urebye bino bintu navuga wenda by'amakusanyirizo nabyo bisa nk'aho byishe ibiciro. Kuko niba ikiro cyakago ikiro kimwe i Kigali bitari byabaho cyo guraga amafaranga 250. Inaho bari kubipakira kuri 235. None ugasanga ubu ngubu bakaba karigura ku 180 numva umuhinzi nta kindi asa nk'aho nta nyungu navuga asa nk'aho yabibonamo. Waratubwite ikibazo kinini cyane gihari ubu kibabangamiye nk'abahinzi b'ibirayi kuri ubu. Ikibazo kitubangamiye ni ukubona imbuto ku giciro gihanitse nicyo kibazo duhura na cyo hanini. Ku bintu by'ikusanyirizo bakeneye kugira ngo kusanyirizo bagire inyungu bahabona ku muhinzi ariko iyo ndebye usanga nta kintu nta nyungu yapfa kubabona. Yakunze nabo makusanyirizo gari kuvuga gati wenda ku bintu bijyanye n'imbuto turagira icyo tubafasha naho bo rero gutegereza ibyo twashoye ngo nibyo bari bugure nabwo urumva nta kintu badufashije urumva nabyo ni ibindi bibazo nyine. Oya abakiriya b'ibirayi ntabwo inaha bigeraga babura ari n'abantu ba rwiyemezamirimo bano baguraga ibirayi baravuga uti nakuye bakaza bakaguha amafaranga bakabyijyanira i Kigali. Aho ngo kugira ngo ukure nta no gusaba ibyangombwa urabigurisha utabigisabye ikusanyirizo ntumwakumvikana. Ibirayi byo kokesha ukagura ibirayi bitari byera se inaha rigiye nk'ubu wenda tuvuge n'urugero nshobora kuba narahinze ibirayi byanje bikaba biri kuva nk'ukwezi ngo byere niho bikaba ngombwa nkaje ku muntu ubigura nkamubwira nti hariya hari nk'iri kubunga nanga hari umurima uri kubunga reka mbigure igihe nzakurira uzagira gute uzavanamo y'amafaranga yawe asigaye ariyo mfata.
ibyo nto byabagaho ntabwo ibyo byabagaho byo koke byo kuvuga ngo umuntu araguha 40,000 y'igitare mwazanaga umunza ni mukawumvikanaho mugapimura ubwo amafaranga yawe yaba yaraguhaye warakemuje ibibazo ubwo kagira gute akayakuramo asigaye akabari yaguha Neretse abagabo Joseph aratunganya ibirayi bimaze gushyirwa mu mifuka ngo bijyanwe ku makusanyirizo. Kuri we nk'umukozi mu ikusanyirizo yemeza ko ibihari icyo byafashije abahinzi ngo kuko byatumye batakigurishiriza imyaka mu mirima itarera ibyo bitakotsa cyangwa ngo babibanahabwa amafaranga bitinze kandi umusaruro wabo waragiye nk'uko mbere ngo byagendaga. Nitwa Neretse abagabo Joseph nkorera iyi company nyonerima potato production center ubundi kudoda ibirayi nitumara kubidoda imodoka turategereza imodoka izibipakire mpamvu ibi birayi biri hano nuko umusaruro wari uri kure y'ikusanyirizo bisaba rero ko mu rwego rwo korohereza abaturage biba ngombwa ko tubisanga aho umurima babisarurira Niyo mpamvu ubona birunza ahangaha kubera ko rwari umusaruro mwinshi uko tugenda tuwutwara buri kanya n'ubu mukanya imodoka iraza ibishikire impamvu byafashije abahinzi umuturage kubasanzwe botsa ibirayi bo bari bazaga bakabaha ibiciro uko bishakiye ariko mu rwego aho amakusanyiriza aziye umusaruro uragenda uza neza kandi abaturage bagahabwa amafaranga uko neza kuko mbere umucuruzi yarazaga akafata ibirayi bya umusaruro wabo yarangiza akawupakira akawujyana i Kigali akazamarana amafaranga yabo ukwezi ariko icyo byongeye ku muturage ni uko ikusanyirizo riza rigafata ibirayi byabo ryamara gufata ibirayi byabo bakahita babahereza amafaranga bidasabye ngo azacuragire aje gushaka wamupakiriye ibirayi Abahinzi b'ibirayi rero bakaba bavuga yuko ibi birayi biteze neza byarumbye bitewe n'ibintu bitandukanye by'uko bataboneye ifumbire ku gihe cyangwa babone ifumbire bifuzaga n'ibindi byo kuvuga ko ubutaka bushobora kuba bwaragundutse bakaba batakibona umusaruro nk'uko babonaga ibintu bishobora kugira ingaruka no ku musaruro utaha. Ufite Ingabire Emmanuel umuyobozi wa RPT Regional Potato Trading ni sosiyete ishinzwe kunoza imicungire y'ibirayi mu Rwanda arasobanura impamvu hagiyeho amakusanyirizo y'ibirayi wiyemeza ko hari ibibazo byinshi yakemuye ikintu cy'ingenzi kibanze ikusanyirizo ryari rigamije ni ukugira ngo rifashe abahinzi ribagurire ku giciro kiri hejuru y'igishoro cyabo kugeza uyu munsi sezo yarangiye ahantu twari twarabaze igishoro cy'umuhinzi wongeyeho inyungu ye ya 25% yari nk'130 nta hantu na hamwe bigeze baharwa munsi y'130 iyo niyo yari intego ya mbere yo gushyirwaho amakusanyirizo kandi yagezweho ikindi amakusanyirizo amari abaturage nuko umuturage nyine nk'uko nabivuze iyo akeneye amafaranga iyo akeneye ikindi kibazo mu mihingire ye urugero niba bakeneye umugoronome umugira inama amakusanyirizo afite abagoronome yangaje ahembera abo bahinzi ayo bagoronome bakagenda bakagira inama abahinzi mu mirima yabo bajya gutangira igihe cy'ihinga abagoronome bakabafasha imihingire bakabafasha igihe cyo gutera imiti bakabafasha kugeza igihe cy'isarura ufite Ingabire Emmanuel umuyobozi wa RPT nawe yemeza ko umusaruro kuri ubu utazaboneka neza ariko inzego zibishinzwe ngo nazo zirabibona ku kibazo cyo guhenda kw'imbuto avuga ko kiri gukurikiranwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi n'ikigo cya URAB yemeza ko umuhinzi atabihumbiramo kuko ngo igiciro ku musaruro gishyirwaho hagendewe ku byo yakoresheje byose ufite Ingabire Emmanuel yemeza ko kuri ubu igiciro kiriho kitari munsi y'amafaranga 200 aya rero ngo n'amafaranga meza mu gihe batayateganyaga yemeza ko guhinga bigomba kuba ishoramari kuko isoko ngo rirahari uh,
ibyo nibyo imihingire umuntu abavugana n'ikirere ariko haba hari izindi nzego nanone zifasha kugira ngo icyo kibazo gikemuke natwe abo twahoranye batubwiye ko kuri iyi sezo dushobora kuzabona ibirayi bikeye ni ukuvuga ngo turabyiteguye kuko babitubwiye abahinzi ariko nka sezo ishize nta kibazo cyari gihari twari turi kumwe inama twagize uyu munsi yari inama n'ubundi n'amakusanyirizo n'abahinzi abahinzi bari bari mu kugenzura abo batoye babahagararira mu makusanyirizo n'ibishingano bahawe bazishyira mu bikorwa bivuze iki bivuze ngo ikizere dufite nuko inzego twari turi kumwe hano zose turi kuzikora ari inzego ziturutse ni komisiyo y'intara y'amajyaruguru irimo inzego zose zitandukanye ikibazo nk'icyo kibonetse ntabwo kiba ari ikibazo cy'umuhinzi gusa kiba ari ikibazo cy'igihugu muri rusange inzego zibishinzwe abafatanyabikorwa baricara bakareba niki cyateye kurumba batubwiye ngo ko ari izuba ryabaye ryinshi mu by'ukuri hari ibyo renda bamwe nkatwe nka rapitse tubasha gukontrola hari n'ibyo tutabasha gukontrola ariko ntekereza umusaruro natwe babitumenyesheje ngo kushobora kuzaba muke nabo barabyiteze kuko iyo bahinze baba babibona ikibazo cy'imbuto ubundi ubu buryo bushya bw'imicuruzi y'ibirayi mu Rwanda ntago buhera ku ikusanyirizo ngo bugere ku muryi gusa ahubwo ni chaine yubatswe ihera kuri production ikagira kuri value addition ndetse ikagira no kuri export ubwo no gucuruza mu gihugu imbere ibintu bijyanye n'imbuto ubundi mu gihugu ikigo cyitwa RAB ni ikigo cya Minagri gishinzwe ibintu nk'ibyo ngibyo byo gutubura imbuto ubu muri iyo chaine uburyo yubatse hashyizweho societe kigega cy'imbuto gihuriwemo n'abanyamigabane n'ubundi basanzwe batubura imbuto abo rero bari mu kurwana kugira ngo ikibazo cy'imbuto gikemuke burundu kandi rwose bari gufashwa na Minagri na RAB ikibazo cy'imbuto kirahari ni nayo mpamvu mbere y'uko ubu buryo bushya bujyaho umuhinzi izo mbuto zaramuhendaga ndetse n'ibindi bintu bindi bigiye birimo mu gushora bahinga ariko yajya kugurisha nakubwiza ukuri ko ikiro cy'ibirayi bashobora kukigurisha ku mafaranga 60 ku mwero wabyo kandi twabari gishoro n'izindi nzego zose zibizi ugasanga umuhinzi yashoye amafaranga agera ku 110 urumva deja yatangiye guhomba andi mafaranga agera muri 100 niyo mpamvu hagiyeho ubu buryo niyo mpamvu nibizo mbuto zamuhenze nubwo hari gushakishwa uburyo zaboneka niba ibintu bibi byamuhenze birabarwa seziyo igiye kugera gisarura birabarwa umuhinzi yashoye amafaranga angana iki twabona ari amafaranga 110 tukaza tuvuga tuti niba yarashoye 110 harongerwaho inyungu y'umuhinzi byibura amafaranga 25% niba ari 110 ukongeramo 25% bikaba 135 ukavuga iki ukavuga ko twebwe nk'abaguzi ntituzigera tugurira umuhinzi munsi y'ayo mafaranga 135 ubwo twabaze nka production cost noneho ariko kuko isoko rigenwa n'ubwinshi bw'ibintu byagiye ku isoko cyangwa ubuke bwabyo bivuze ngo nubwo tuba tuvuze ngo icyo giciro nicyo gito umuhinzi ashobora kwakira ariko hari n'igihe bizamuka iyo bigenda bigabanuka mu mirima bishobora kuzamuka urugero nk'ubu ngubu ibirayi mu murima twabonye ko bari gufata amafaranga 200 kandi kuri season ishize ariyo yingiye irimo kwera irimo kugenda irangira twari twarabaze yuko production cost ari mu 100 twakongeraho 25 bikaba 132 urumva umuhinzi ari gufata amafaranga 200, 220, 230 urumva nuko ku isoko ibirayi bihari ni biki niyo mpamvu bizamuka ariko byibura twicyo dufasha icyo tugambiriye nuko umuhinzi ahinga by'umwuga bikamuteza imbere ntahinga homba twashiduka abantu bahinga ibirayi barekeyeho guhinga ibirayi bakajya guhinga ibindi none urumva isoko bararishakiwe rirahari ubu muhinzi niba yarahingaga agahinga bazamuha amafaranga 60 akaba ahabwa amafaranga hejuru y'ijana 30 aho hajemo business bivuze ngo guhinga byabaye business niyo mpamvu umuhinzi w'ikirayi niyo waganira nawe ushobora kumubaza uti se urabona wunguka mu mihingire yawe nawe ubwe yakigusubiza ndumva hari n'abahinzi bagisubiza kurusha uko nagisubiza kuko njye simpinga ibirayi ndacuruza ibirayi ariko abahinzi bagusubiza rwose ariko yenda nk'aya makuru abo tuganira nabo n'izindi nzego ziganira nabo batubwira ko bishimye kandi bishimiye gahunda kandi koko natwe tuba tubibona
Ikirayi ni kimwe mu bihingwa bibasha kwihanganira ubutaka hafi ya bwose, ariko by'umwihariko ku butaka bufite acide igereranyije. Ikirayi gifite amateka akomeye nk'igihingwa kimaze igihe kinini gihingwa mu bihugu. Cyakomutse mu muri Amerika y'Amajyepfo mu gice cy'uburengerazuba. Iki ni igihingwa cyiganje cyane cyane mu Burayi mu kinyejana cya 14. Ni igihingwa cyahise cyihuta mu gukwirakwira ku isi, kuko kugeza ubu kirahingwa mu bihugu bisaga 150. Ni ikiribwa gifite uruhare runini ku mibereho y'umuryango. Nk'ikiribwa ngandurarugo, ahanini kigize ibiryo by'ibanze mu muryango. Gikungahaye ku isukari, kikagira amaproteine ndetse na vitamine. Ni ikiribwa kandi kinabarirwa mu mboga. Uretse ibinyampeke, kiza ku isonga mu biribwa biribwa n'abantu benshi ku isi. Umusaruro ugeranije w'ibirayi bitarumbye ubarirwa kuri toni 17 kuri hegitari. Iki ni igipimo kiri ku rwego mpuzamahanga, ariko mu bihugu byateye imbere bya Amerika y'Amajyaruguru no mu Burayi bwo hagati, umusaruro ubarirwa hagati ya toni 40 na toni 50 kuri hegitari. Gusa umusaruro w'ibirayi ugenda ugabanyuka mu bihugu bikenye biri munsi y'ubutayu bwa Sahara, ariko nanone bigakenerwa cyane mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere kurusha mu bihugu byateye imbere. Nubwo ibi byo binabikoramo ibindi biribwa bitandukanye, uretse uruhare rukomeye rw'ibirayi ku buzima bw'umuntu, binafite akamaro mu kuzamura ubukungu bw'ababikoramo, ababihinga cyangwa ababicuruza, ariko cyane cyane abashobora kubikora by'umwuga, kuko binagurwa ku isoko mpuzamahanga.